Ariko se Twahageze sano wambwiye. Njye ntabwo ari aha nakubwiye. Turashize none. Igihe twazengurutse umbwira ngo Nakubwiye naha ku tugaruka aha. gipangu cya danje wa Oya. mujinga, ujye unzana aha ngaha ku gipangu cy'imiyenzi. Umva se, reba ahantu twaturutse umbwira ngo naha, tugeze aha none ngo saha, baguma muri ibyo ngibyo. Njye noneho ngende none reka nanakurabure, buriya rero njye nanga abamotari binjije. Ahubwo- Muba mwanyoye ibiki mwana? Umva se, ahubwo wowe uranyishyura ingendo zose twagiye dukora. Ingendo se twakoze zinga? Turazikuba. Ubujiji bwanyu, ubujiji bwanyu, ubujiji bwanyu. Reba ahantu twagiye tuva umbwira ngo naha, none tugeze n'aha ngo saha. Twageze Vaho ahangaha. unyishyure. Eh, Vaho unyishyure, gira shagabanya vuba, induru gira vuba, mwana. unyishyure. Jyana wa mujinga Gira wewe. vuba, gira vuba. Tugende, tugende. Ntabwo Njye nakubwiye urengana. yuko unjyana ikibungo. Aha ni Tuvuye aha i ngaha. Kigali, aha ni ikibungo ubu Eh, ngubu. ni aha. Aha ngaha ni ikibungo. Ni aha twageze ahambere mbwira ngo saha, none ni aha Uzabaze, ngaha. uzabaze. Uranyishyura. Munywa ibiki? Uranyishyura. Munywa ibiki? Muba Ingendo mwanyoye zose ibiki? twakoze urazinyishyura? Eh? Urazinyishyura ntuzinyishyura? Ariko se wakohereje, wabyoroheje, niba ari no kubiganiraho tukabiganiraho. Lisansi uba wanyoye twebwe ntabwo tuba twa Ntabwo byakunda, abantu bose nakuzengurukije Eh. umbwira ngo naha, none tugeze aha ngo saha, gusa naguma muri ibyo ngibyo. Nyishyura urugendo rwose twagiye dukora, gira vuba. Se ko numva ugorana nkahaterera, bimeze bite? Oya, nta byahaterera. Eh? Ariko abagenzi mwabaye mute? Reba ahantu twaturutse ngo naha, tugeze hariya ruguru ngo naha, none ngo saha. Ntabwo nguma muri Ntabwo ari aha ngaha nyine. Naha. Jyana ahandi hatari aha. Oya, naha ntabwo. Basi kora geste ya danger, urumva uri kunyumva? Kora geste ya danger unjyana ahandi hatari aha, haraba ari aho ngiye. Ntabwo Niyo watsimbura ikirenge ukanjyana hariya hepfo muri ruhuru, ntabwo ari aho ngaho, Umva kuko bro, njyewe ngera aho mbonye. Mva bro, ntabwo ari aha, ntabwo Bro, nakongera. bro, ntabwo njye ndi bro wawe mwana. Wumvise? Njye ntabwo ndi bro wawe mwana, ntunyiyongoze. Njye n'aka kaboro nahita ngakuramo, noneho njyewe ngahita nkwereka njyewe ngo noneho turebe ibyo ukora. Aho twavunye twahageze. Twageze, njye noneho aka kaboro noneho ndagafite, nta n'ikintu waza umbwira, ni kasike nahita nyitwara. Uranyishyura cyangwa ntabwo unyishyura? Ntabwo nkwishyura, ntabwo nkwishyura. Noneho ndeba icyo nkora, noneho ndeba icyo nkora mwana. Njye ndeba icyo nkora ubu ngubu, njyewe ndavuga rikijyana mwana, njyewe ndavuga rikijyana. Uranyishyura cyangwa ntabwo? Ntabwo nakwishyura, uzabaze. Mpereza kasike yanjye. Nayo muhaye mwana, nanjye ndayikenyereraho. Ariko abamotari mwabayemo kuki muri ingegera mwana? Ntwara aho ngiye, urumva? Ntwara aho ngiye. Gerageza woroshye ibintu mwana. Umva se. Njyewe twarwanye intambara mwana, twarwanye, njyewe Banza burandare. wumve wowe, ibyo byanyu mwisarisha ntabwo mbishaka. Twavuye haraguru umbwira ngo ugiye kumpa amafaranga ngo turahageze, tugeze aha ngo sawa. Urampa amafaranga cyangwa ntabwo uyampa? Noneho njyewe rero nayo nguha, noneho ikibyimbye kimeneka mwana, njyewe nta nayo nzaguha, noneho uzareba. Ariko mwabaye mute sha? Mpereza iyo kasike. Cyangwa wa mujinga we. Mpereza kasike. Urashaka icyo ariko ngaho sibe ibeshye, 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 noneho ibeshye, ibeshye. Ah, barakubeshye wa mujinga we. Mpereza kasike. Nayo akira, akira, akira. Mpereza kasike yawe. Eh, Mpereza. eh. Reko ntabwo kibasha kwiruka inda gitatse imbere, ni umubenzi buba burimo n'ubuyoka n'umugoyi. Abo bagenzi ubwo warafunitse cyangwa mwese mujye mumwica? Mpereza. Ibeshye ngase ari ngo bahite bagufunga, bagufungire mu icupa. Muri murabizi wowe wari ikibungo, ndabona. Ndakubita bihwana n'amafaranga gutwara. Wa mujinga we, wari ikibungo wowe, wangarurira mu nzira wowe, ibyo bintu urabizi wowe. Kandi uzayivuza nagutwariye. Bagifunga iki kigabo, mutabare! Uruhamo, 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 uruhamo! Hagarara, hagarara ngaho ngwivuro yawe, hagarara, ndavuze ngo hagarara. Noneho niba ubyanze noneho nahita nayihekeye. Mpereza. Nyihekeye. Mpereza ko Nyihekeye. Mpereza, mpereza. Icara, icaraho nyigure, icaraho nyigure. Nshatse nahita nagenda none bayicara cyangwa cyeke. Urayabura Hajya wacira ngaho. 3000. Reka, iyi moto ntabwo nayijeho njyenyine, twayijeho turi babiri, turayagabana. Kwanza ndagukata 500 y'ubuginga, ndaguha 1000. Gira vuba, bashyire hano. 1000 nyigure? Yashyire hano. Aho mbana amatama, ntacyo mfite. Gira vuba. Ntacyo mfite. Murankerereza, gira vuba vuba. Umva, nanjye umutwe untesheje ahangaha birahuriramo. Ye uzabaze sha, tuzahura. Nayo naguha, ni kasike nayo nzaguha, nayo naguha. Kasongo ye mobali na nga Kasongo mbona oh ye. Moto yanditse barayitwaye n'amafaranga barayajyanye. Mana yanjye, gusa ndabigenza ntera? Ntayo mumboneye, ntayo mumboneye. Igihe cy'umwenda wanjye. Reka mpagarare neza. Itonde nabanye balance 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 balance. Wihishe he? Itonde wewe, cyagiye ko mwirukanka. Cyagiye yahise agukata. Nsubiye inyuma. Uranze itonde. Umugero maneka njya kwitsimba. Witsimbye? Nitsimbye nyine araye. Hehe nyine. Nese sinkumanuka ngo njye kukwereka ahantu nitsimbye. Ese itonde. Moto yanjye iri hehe? Urayibonye? Sasa rero miliyoni zawe ndazikwereka aho ziparitse. Hasigaye igihembo cyanjye. Hajya hari umuntu uhaba. Nta muntu uhaba. Sasa rero. Dore da, dore da, dore dore akiryo, dore akiryo. Kandi ibi bintu wikoze nibyo bituma ugira amanyanga. Nibyo bituma ngira, nibyo bituma ngira. Ukira mu busambo. Ujye umera neza. Ambara ingofero yirebesheje inyuma. Ubu uri umucacu. Ugize agasitari ku uri umucacu sasa. Yewe noneho urakavunguruye. Ngiye kujya rero n'umujyi ngo wi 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 wi. Ni ukuvuga ibintu byose ukuntu tugiye kujya tubikora neza. Yego. Kwiba mama. Kanoza kitabi kari kugenda umwe imara ibi ni imyanda mwana, iyi ni imyanda usukubera. Iyi ni imyanda. Sasa rero ibyo bituma ugira ubutekamutwe. Ubutekamutwe butwaye iki? Umva rero, sinshaka ya komisiyo yanjye. Iki se? Ayo komisiyo nyine si wambwiye se wanze nyakure ngujijishije umumotari. None se ikibazo kiri he? Uramangaye? Ndaguha icyatanu. Umunsi urama igihubazo. Miliyoni zingahe? Moto igura miliyoni zingahe? Ishobora no kugura miliyoni 100 bitewe n'iyo ari. Nese uguramo icyatanu. Uracyari umwana mwana, njye nkeneye ubukire, nkeneye kwipfira. Uracyari umwana uzakora ndi kandi njye nzajya mpora nkwibira akabyato. Miliyoni 8. Sesa? Imwe iriya moto iguze miliyoni 8. Uramamo icyatanu. Uryumewe. Ntabwo byakunda. None se urakora iki? Ndashaka uriya mumotari nzamubwire ko yuko wari wowe uyifite. Urashaka gusubiza ikintu wapi muze nuko hasi ndavuze ngo hasi ndakwinginze gusubiza boro wapi ntabwo nasubiza boro urasubiza boro ariko wenda umpe bibiri reka nkubwire njye reka ningo nakakagofero ndakago uri umusitari uri umusaza nemera muri quartier uri G uri gang ya gang uri magenge gangster wa gangster super gangster super gangster uza abantu twakoranye we muri Jamaica njye nabaye muri Jamaica so ntabwo amanyanga make ni ukuri napfukamye rwose yewe kugira ngo nkwereke noneho ko ngenda ubadana zamuka zamuka fata iki cyayi cyawe ngerekeza fata iki cyayi cyawe ntiwagifashe yewe ndaguha 200,000 yewe ngenda biguha uravugisha ukuri yabiguha 200 kugabanya umunwa muse nushaka bagira ngo numve sense yawe kwikora neza yego ya numva ngo ndiye se ubu bibiri nibazaga icyatanu nakuramo. Okay sasa rero ukuntu ibintu bimeze icyo ugomba kumenya umunsi ku munsi nzajya nkuha diru nkuhe ibiraka byose imbeba ntutuma kwiba imbeba uyizana ntutuma moto uyizana ntutuma imodoka uyizana niba dufata ubwo bizajya bigenda bite niba dufata uzirengera ingaruka kuko njye maze gufunga inshuro zirenga 2000 nongera mfunga urabyumva neza tugende vayo tugende rubahizana iyi gahunda umaze kunyinjizamo y'ubugegera n'ubugende njye kuguha amafaranga 200,000 nzayize tugende ako se muze wagiye ushyiramo imiyaga ese kandi umuntu ushaje kuko nta nimu wagira muze twabavumbuye abiri yange arakora neza ukata nakubonye ndavuga ati ndagukata mwene muzehe ubwo rero wareze ngo ngurayirya tugomba kuva hasi hejuru turayagabana voka yimbwa imanukiye bro sinakubwiye umunsi umwe ndabihakana twe tuzakira ubundi ahubwo twanakize ahubwo se iri hese tugende tujye kuyigabura da tugende woroshye ibintu mwese ukanura abashokorani nibarashorani babandi wigeze tayiga ese bashaka iki witonde ahangaha mwabyanga mwabyemera muri abajura nkatwe yego si ntabwo turi umuyobozi muri abayobozi twiyibiye muhari mureke twibereho kuko namwe iyo mwibye ntabwo tumenye mu bijyanye ibintu ni bibiri. Turayigabana cyangwa tubateze leta? Ntabwo tuyigabana. Ngo uvuze ngo muze we tuza mwana, tuza nahita nkurobora mwana we gukubita we kimwe kirankoraho muze, kimwe kirankoraho we ntungu totesa muze. Nje nizi za parakomanda ayewe nakubise utuntu twa mabubu two turi wangije nta gikubita. Twitonde uramfite urahari. Tubateze leta, tubateze leta, muze tubateze leta, koroshye muze muze barankubita rero nawe nabyabuze mwese ngiye nakubyaye mwana. Genda noneho mubigabane mwebwe, ngenda nigere ubigabane nabo n'ubundi wayibye. Ngenda nkeneye kugufasha nuko wari kumemba 200,000 ndanabimuretse guhamagara polisi. Nani baguhamagarira? Memuretse hamagara leta. Leta urayihamagara n'iso. Amahitamo abiri muzehe, turagabana cyangwa ntitugabana imifuwa. Amahitamo abiri muzehe, muragabana cyangwa nimugabana imifuwa. Muragabana imifuwa. Buriya rero ntabwo kwibuka ubanza umwembe. Reka tubyumve kimwe, ntayo ngabana namwe mwamihira imbiri. Urakubita muzehe wowe. Hey, Jesus Christ of Nazareth.